Ndababwira ngo igihe kimwe Imana izakugirira neza, abantu bakwikubita imbere, bagupfukamire bitewe n'uko Imana yakugendereye, yagusuye. Haleluya! Imana nikugenderera bizamenyekana aho utuye, nikugendera bizamenyekana mu muryango ukomokamo. Imana nikugenderera ibintu bizahinduka. Haleluya, haleluya! Imana sha, iyi Mana imenya ko waburaye, ikamenya ko wambaye ubusa, iyi Mana imenya ko ufite ubushomeri bukumereye nabi. Haleluya! Gusa ababufite nimwihangane, igihe kizagera ireme, igihe kizagera ireme, ireme amateka. Buriya nubwo uba uri guhondagurwa, hari uwo bagiye gutabara hariya. Reka mbabwire, abantu bazakuyoberwa, bazakuyoberwa ku rwego batazigera bamenya uwo uriwe n'igisekuru ukomokamo, umunsi Imana izaba yagusuye, yakugiriye neza. Twemeye nk'inshuti ye, nzavuga hose izina rye. Haleluya, haleluya! Oya, Yesu ntabwo yadukunze kuko twari beza, habe namba. Haleluya! Yesu ntabwo yigeze adukunda kuko twari dufite iby'igiciro. Haleluya, haleluya! Yesu ntabwo yadukunze kuko dufite amafaranga. Urebye aho nturuka nta n'ahari rwose, ntayo mpazi. Haleluya! Si uko ndi mwiza. Haleluya! Namwe murabibona rwose, ndi igikara, sindi inzobe. Icyo yakoze ni uko yadukunze gusa. Haleluya! Kugira ngo aducungure tugeze mu ijuru. Haleluya, haleluya! Kandi ntabwo yigeze aza ngo arebe ngo uri inzobe, ngo uri igikara, ntarobanura ku butoni. Haleluya! Iyo agukunze agukundana n'ibyawe byose. Uba uri mugufi aragukunda uko uri, uba uri muremure aragukunda uko uri, uba uturuka ahakomeye aragukunda uko uri. Haleluya! Kandi mbabwize ukuri, Yesu, ubu twese muri itorero turangana, nta mukene urimo, nta mukire. Haleluya! Turi bamwe. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya! Oya, mumfashe gufashwa mu izina rya Yesu. Mu minota mike mfite, igini turihonde, turihondere guhera. Haleluya, haleluya! Amazina yanjye ni Dushimire Imana Jean Claude. Nishimiye kubana namwe mu materaniro y'abera, kandi Imana igomeze duhane umugisha. Ndi umunyamasengesho ukunda Imana. Haleluya! Kuganira ku ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Ezira. Igitabo cya Ezira, igice cya 9, umurongo wa 1. Umutwe w'amagambo aravuze ngo abantu b'Imana banga kwitandukanya n'abanyamahanga. Umurongo wa 1 akavuga ngo nuko ibyo byose birangiye, abatware baranyegera, barambwira bati Abisirayeli n'abatambyi n'Abalewi ntibitandukanije n'abantu bo mu bihugu, ahubwo bakora ibizira byabo, iby'Abanyakanani n'Abaheti n'Abafurizi, n'iby'Abanyebusi n'iby'Abamoni n'iby'Abamowabu n'iby'Abanyegiputa n'iby'Abamori, kuko ubwabo birongorera abakobwa babo bakabashyingira n'abahungu babo, bigatuma urubyaro rwera rwivanga n'abantu bo muri ibyo bihugu. Ndetse abatware n'abanyamategeko nibo barushijeho gucumura muri ibyo. Maze numvise ibyo, shishimura umwambaro n'umwitero wanjye, nipfura umusatsi ku mutwe, ndetse nipfura n'ubwanwa, nicara numiwe. Aho narindi hateranira abantu benshi, bose bahindishijwe umushyitsi n'amagambo y'Imana ya Isirayeli. Kubw'igicumuro cy'abavuye mu bunyage, ngumya kwicara numiwe, ngeza igihe cyo gutura kwa nimugoroba. Haleluya! Iri jambo rirakomeye. Iri jambo rifite intego ivuga ngo duhinduke. Haleluya! Duhinduke, twe kumera nk'abanyamahanga, kuko muri iyi minsi itorero ry'Imana abantu bose basigaye barabaye bamwe. Gutandukanya umunyamahanga n'ukorera Imana by'ukuri bisigaye byaragoranye. Haleluya, haleluya! Nimureke tugerageze duhinduke uko turi kose, twe kwivanga. Kandi nubwo twakwivanga, Umwami wacu, Umwami dukorera, azavangura. Haleluya! Dufite Imana. Imana dukorera ntabwo ari ntazagatoki, si Bayari, ahubwo Imana dukorera irebera hose icyarimwe. Uba uyibeshye, ugomeze uyibeshye; uba ukora by'ukuri, ugomeze uyikorere by'ukuri. Ariko umenye yuko muri wowe, nimba uyibeshya, nimba uyikorera by'ukuri, irabibona. Haleluya, haleluya! Mureke tureke kwivanga n'abanyamahanga, tugire itandukaniro y'abari hanze n'abari mu nzu y'Imana. Haleluya! Muri iyi minsi twe kumera nk'aho tubaye bamwe. Amen, haleluya! Abantu muri iyi minsi basigaye barabaye bamwe. Gusa ikibabaje ni uko n'abayikorera by'ukuri basigaye bagendera mu kigare cy'abinjiriye itorero. Itorero ryarinjiriwe cyane. Haleluya! Ijambo, intego y'iri jambo, nagira ngo mbabwire ngo niduhinduke. Haleluya! Nugira imico myiza uri mu itorero, afite kuzaza yijijisha, ariko yareba ibyo ukora n'Imana, Umwuka Wera yanamusanga nawe ubwe agahinduka bitewe n'uko akuruzi. Haleluya! N'imbuto umwerera, twere imbuto, twitandukanye n'abanyamahanga. Haleluya! Tube ubwoko bw'Imana nyakuri. Haleluya! Dukore ibishimwa n'Imana aho gukora ibigawa. Amen. Tugiye gusoma irindi jambo dusanga mu Itangiriro. Turasoma irindi jambo dusanga mu Itangiriro, ibice 37. Turahera ku murongo wa mbere tugeze ku wa 11. Haravuze ngo Yakobo aba mu gihugu cy'ubusuhuke bwa se, nicyo gihugu cy'i Kanani. Uru ni rwo rubyaro rwa Yakobo. Yosefu amaze imyaka 17 avutse, yaragiranaga na bene se intama. Mu busore bwe yabanaga na bene Biruhana. Mu busore bwe yabanaga na bene Biruhana, bene Zirupa baka mu busore bwe yabanaga na bene Biruhana, bene Zirupa bakase, akajya abarira se inkuru y'ibibi bakora. Isirayeli atonesha Yosefu, amukunda birusha iby'abana be bose, kuko ari we yabyaye ashaje. Amudodeshereza ikanzu ndende. Bene se bamenya yuko se amukunda birusha ibyabo bose, baramwanga, ntibajya bagira ineza bamubwira. Yosefu arota inzozi, azirotorera bene se, barushaho kumwanga. Arababwira ati: Ndabinginze nimwumve inzozi narose. Ngo twahambiraga imiba mu murima, umuba wanjye urahagarara urema, iyanyu miba ikikubita, iyanyu miba ikikiza uwanjye, iwikubita imbere imbere. Bene se baramubaza bati: "Ni ukuri wowe uzaba umwami wacu? Ni ukuri wowe uzadutwara?" Izo nzozi se n'ayo magambo ye bituma barushaho kumwanga. Yongera kurota izindi nzozi, azirotorera bene se ati: "Nongeye kurota izindi nzozi, ngo izuba n'ukwezi n'inyenyeri 11 binyikubise imbere." Azirotoreye se na bene se, se aramucyaha, aramubaza ati: "Izo nzozi ni nzozi ki? Ni ukuri njye na nyoko na bene so tuzaza twikubite hasi imbere yawe?" Bene se bamugirira ishyari, ariko ajya yibuka ayo magambo. Haleluya! Mwakire neza ijambo ry'Imana. Icyo ngendereye kuri aya magambo ni uko umugambi w'Imana ku buzima bwawe, amen, icyo Imana yagambiriye gukora ku buzima bwawe, icyo yakubwiye kizanyura mu bigoye, ariko kizarangira gisohoye. Haleluya! Yosefu uyu nguyu ni umuntu ise yamubyaye ashaje, ni umwana se yabyaye ashaje, ni nayo mpamvu yamukundaga cyane, ariko avukana umutima wo gukunda Imana kurusha bakuru be. Haleluya! Ibyo bigatuma bakuru be ibyo bakoze bibi byose ajya kubibwira ise, akamubwira ibibi byose bakora, ariko bakuru be bakarushaho kumwanga bitewe n'uko se yanamukundaga cyane, bigendanye n'uko yamudodeshereje ikanzu ndende, bobo ntayo yigeze abaha. Haleluya! Uyu mwana Yosefu yakuze yangwa na bakuru be, bigera ku rwego, iyo ukomeje ugasoma muri izi nkuru, bagiye kuragira, ise abamutumaho, abamutumyeho, amubatumyeho ngo ajye kubashaka mu ishyamba aho bari baragiye. Uyu musore bamubonye, bakimukubita amaso, baravuga bati: "Dore Karosi araje." Bari baramuhaye izina rya Karosi kubera zino nzozi yarose, bagahishurirwa yuko azaba umwami akabatwara. Haleluya! Uyu Yosefu bamugira inama yo kumwica ngo bamujugunye, hanyuma bazabwire se ko yapfuye, batazi n'iherezo ryiwe. Ariko baravuga bati: "Reka, ntabwo twakwica." Mukuru umwe aravuga ati: "Ntabwo twakwica akaraka ko mu mara ya data, ntabwo twakwica amaraso yacu, ahubwo reka tumujugunye muri ruriya rwobo." Ako kanya bakibona, babona Abanyegiputa barahanyuze, bamugurisha nabo. Haleluya! Bamugurisha nabo. Ariko icyo ngenera ni ukugira ngo wumve umugambi w'Imana kuri wowe, ko icyo yakubwiye nubwo byagenda gute kizasohora. Haleluya! Uyu musore baramufata, bamugurisha n'Abishimayeli, hanyuma ya kanzu yiwe ndende barayimwambura, babaga umwana w'intama, bayuzuzaho amaraso, barangije barayimesa, bayishyira se ngo inyamaswa y'inkazi yamuriye. Ariko se aravuga ngo: "Naho yaba yapfuye, naho atapfa, nzarinda apfa nkibabaye." Haleluya! Nzarinda musanga nkifite amarira. Bari ukugira ngo bamuhoze amarira mu rwego rwo kumushyira iyo kanzu, ariko yanga guhora, aravuga ati: "Naho napfa nzarinda musanga nkifite amarira." Haleluya! Byumvikana ko yamukundaga cyane kurusha n'abandi. Haleluya! Ariko bamugurishije mu Banyegiputa, agerayo, umwami aramukunda, amugabira ibye byose, amuha gutwara urugo rwe umwami. Noneho bigeraho muka Potifora amwifuza ngo baryamane, ariko Yosefu aravuga ati: "Ntabwo nziyandurisha ibyo kurya by'ibwami." Haleluya! Yosefu aravuga ati: "Sinziyandurisha ibyo kurya by'ibwami." Aramuhakanira, hanyuma muka Potifora aramwifuriza yuko se umugabo we yamufunga. Aramufunga, aramufungisha azira ubusa, azira agatsi, baramufunga. Ariko umugambi w'Imana, naho waba uri no muri gereza, Imana iragenda irotesha inzozi Farawo, abura abakuzisobanura. Abapfumu baraza, abanyabwenge baraza, babura n'umwe wazisobanura. Ariko ibwami hari abavuzi b'imitsima n'abenzi ba vino. Baravuga bati: "Ubwo mwari waradufunze mwami, hari umuntu waturotoreye inzozi, uko yazirotoye niko byatugendekeye." Umwe uvuga imitsima yaravuze ati: "We uzakomeza ukore ibwami," ariko umuvuzi wa vino ariko ati: "We bazaguca umutwe." Aravuga ati: "Mwami, uwo muntu uko yabivuze niko byagenze," kuko kubwo kugira ngo umugambi w'Imana usohore. Haleluya! Yosefu baragenda bamufunguza muri gereza, baramwogosha, bamwambika neza, bamugira nk'utari uvuye muri gereza. Haleluya! Aragenda arotora inzozi. Arabanza aravuga ati: "Ntabwo ari jya urotora inzozi, ari ahubwo Imana niyo ubwo bubasha bwo kumenya inzozi warose." Haleluya! Umwami yari yarose amahundo arindwi y'imishishe n'inka z'imina, zimwe zibyibushye n'izindi zinanutse, ngo izinanutse zimira izibyibushye, n'amahundo ashishamira ay'iminambe. Haleluya! Umwami aramubaza ati: "Se izo nzozi wambwira icyo zisobanura? Inzozi ni inzozi ki, ku buryo inka zinanutse zimira izibyibushye, n'amahundo abyibushye akamera ananutse?" Haleluya! Yosefu arangije abwira umwami ati: "Mwami, ayo ni imyaka 7 igiye kubanza y'uburumbuke. Igihugu kizeza ibintu ku buryo muzabura n'aho mubishyira." Ati: "Kandi hazakurikiraho indi myaka 7 izaba mibi kurusha iyo ayo, izibagirana n'ibyo mwejeje byose, byose bikibagirana, bigakurwa mu nzira." Aramubaza ati: "Shaka umuntu ukorera ubuhunikiro, akagenzura, agakotorora ububiko bwose bw'ibiribwa mu gihugu." Haleluya! Aravuga ati, umwami arangije aramubaza ati: "Ese nakuraho umuntu umeze nkawe?" Haleluya! Ariko kwari ukugira ngo umugambi w'Imana ugire ute? Nakuraho umuntu umeze nkawe wabasha gukotorora iby'ubu bwami bwose, ku buryo iyo myaka 7 izaza y'inzara azaba yarajeze neza uwo mutungo w'igihugu, abaturage bakabona ibyo kurya? Umwami arangije arabaza, abaza no mu batware bose, baravuga ati: "Nta wundi umeze nk'uyu. Mu bakonikoni byanze, mu bapfumu byanze, ariko uyu wenyine uri mu mwuka w'Imana." Haleluya, haleluya! Uyu wenyine uri mu mwuka w'Imana niwe wabasha gukotorora uyu mutungo, iyo myaka yose tukazayimara nta nzara iri aho ngaho, tubayeho neza. Haleluya! Inzozi rero zirasohora za Yosefu. Bakuru be na papa we bava mu gihugu cy'iwabo, baza gusohokera aho Yosefu yari yaragiye. Baramugurishije, ntibanamumenya. Ubundi hari igihe Imana iguhindurira amateka, ikagukura mu cyiciro kimwe ikakuzana mu kindi. Abo mwaherukanaga muri ya shusho y'ahandi hariya kwa Makiri hariya inyuma, bakureba bakabona bakanakuyoberwa bitewe n'uko Imana yaguhinduye. Haleluya! Mureke mbabwire, Imana ubundi kurindiriza hari icyo ikurindirije. Haleluya! Ntabwo Imana uzanyura mu bikomeye, ariko Imana izagukoreshereza icyo yagutegerereje. Haleluya! Barasohoka, baza gutembera, bagiye gushaka ibyo kurya, ariko Yosefu bariwe bakira, ntibamenya ko ariwe wabakiriye. Haleluya! Arabagaburira, abafata neza, yarabamenye ariko bo ntibamumenye. Haleluya! Mureke mbabwire, abantu bazakuyoberwa ku rwego batazigera bamenya uwo uri we n'igisekuru ukomokamo, umunsi Imana izaba yagusuye, yakugiriye neza. Haleluya! Yesu nakugirira neza, abantu bose bazabibona. Haleluya! Uzajya unyura hariya wiyambariye agatenge kawe, bavuge ngo: "Ese uriya ni runaka?" Haleluya, amen! Uzaburara, ariko niwiyambarira neza bavuge ati: "Umukozi w'Imana." Haleluya, haleluya! Ubundi dufite Imana ijya ibasha gukora ibiruta cyane ibyo twibwira. Dufite Imana ijya ibasha kurema amateka agahinduka mu buryo abana b'abantu batabibona. Dufite Imana ijya ibasha kwitegereza umutima ushenjaguritse, ikawukiza ibyaha, ikawuha n'ubugingo, hanyuma mu mubiri ikazanaho igakora. Haleluya, haleluya! Mbabwize ukuri, kugira ngo bakuru be bamugurishe, ntabwo bari bamwifurije ibyiza, ariko ntibari banazi yuko ariwe uzabarengera. Amen, amen, haleluya! Mbabwize ukuri, hari igihe umuntu wakugiriye nabi kera uzamurengera mu gihe kiri imbere. Amen. Bitewe n'igihe nawe agezemo, bikaba ngombwa ko akwitabaza, nyamara yarakugiriye nabi atazi yuko hari icyo wamumarira. Ariko dufite Imana, haleluya! Dufite Imana, haleluya! Abahariya, haleluya! Dufite Imana ikora, ijya ibasha guhindura, ijya ihindura ibyanze guhinduka. Haleluya! Ijya ihindura ibintu byanze guhinduka, amateka agahinduka, imiryango ikakuvaho ikagushyiraho bitewe n'impamvu runaka, abavandimwe ukababura, haleluya, ababyeyi ukababura, ariko iyo itabura uburanga ntirebe igihagararo, iyo ngiyo niyo ijya ibasha kuhagoboka. Amen, amen. Hari Imana mu ijuru. Mureke ababikora babivanga babivange, n'ababikora neza babikore neza, ariko ingororano zirahari. Haleluya! Mureke dukorere Imana tubikunze kandi tuyikorere bituvuye ku mutima. Icyangombwa ni uko dufite gakondo. Haleluya! Kandi icyangombwa ni uko icyo yakuvuzeho, wakubitwa, umva byagenda gute, waba urara, wakwambara ubusa, nkubwize ukuri, nanjye ahamagaze ntabwo nari kuhahagarara. Haleluya, haleluya! Ntabwo ahamagaze nanjye nari kuhahagarara. Inyuma hariya aho navuye ndaharuzi. Haleluya, haleluya! Iwacu nta masambu ahari, nta mafaranga ahari, ntabwo mfite bakomeye, yewe umva ntawe undeba. Haleluya! Ariko mu ijuru hari Imana itureba, mu ijuru hari Imana itureba, irakureberera, ikakureberera ibiri imbere bizakubaho, ikareba n'icyo izakora. Haleluya, haleluya! Imana yacu nishimwe kandi ihimbazwe. Amen. Yosefu byarangiye nyine atabaye se, arabagaburira, hanyuma aranabibwira. Akimara kubibwira barapfukama, baravuga bati: "Tubabarire, tubabarire, ntabwo twari tuzi yuko igihe nk'iki uzaturengera." Haleluya! Ndababwira ngo igihe kimwe Imana izakugirira neza, abantu bakwikubita imbere, bagupfukamire, bitewe n'uko Imana yakugendereye, yagusuye. Haleluya! Imana nikugenderera bizamenyekana aho utuye, nikugendera bizamenyekana mu muryango ukomokamo. Imana nikugenderera ibintu bizahinduka. Haleluya, haleluya! Imana sha, iyi Mana imenya ko waburaye, ikamenya ko wambaye ubusa, iyi Mana imenya ko ufite ubushomeri bukumereye nabi. Haleluya! Gusa ababufite nimwihangane, nanjye ndimo, twihangane. Igihe kizagera ireme, igihe kizagera ireme amateka. Buriya nubwo uba uri guhondagurwa, hari uwo bagiye gutabara hariya. Nimwihangane rero, mwakire neza ijambo ry'Imana.